Shaddyboo wacu, indaya yacu, ihabara yacu, indaya butwi, slay queen, ibintu byose bibi byose nabikwita kubera ko reka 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 ishwi. Hello guys, nigero nk'ibisanzwe, iyi ngiyi mukurikiye ni Impamvu TV. Umukobwa wanyu Shaddyboo rero, se namwita umukobwa wanyu cyangwa ni umugore w'abagabo bose? Umugore w'abagabo bose Shaddyboo. So umugore w'abagabo bose Shaddyboo rero yaje kugira ikibazo cyo kujya kuri ino mihanda nyine ya Twitter, aragira aragenda noneho asebya buri umwe wese. Navuga yuko ari nk'ijambo ryo gusebya, kuko abantu bose bose bahise bamugarukira baramutuka ye karahava. So ngira ngo uyu mukobwa rero wanyu ngo ni Shaddyboo, cyangwa umwita umugore, umukobwa cyangwa umugore, ni maraya. Iyi maraya yanyu Shaddyboo rero, iyi maraya yanyu, icya mbere na mbere yihakanye se. Imaze kwihakana se, iratwika, iragenda iritwikira nk'ibisanzwe nyine, nk'uko abantu benshi bihakana ababyeyi babo bamaze kuba abasitari. Shaddyboo nawe niko byagenze. N'igihamya, igihamya kirahari yuko Shaddyboo yihakanye se. Ikindi ise, reka tugire ibintu, tureke kugira ibintu byinshi tumuvugaho, ariko icyo tuzi yamaze kwihakana se, birazwi. Noneho ikindi, uyu mukobwa wanyu rero, cyangwa iyi maraya yanyu, iri habara ryanyu, ni ihabara rikorera za Dubai. Kandi wibuke yuko Dubai abakobwa benshi bakorerayo ni abagenda gukora ibintu by'ubusambanyi cyangwa uburaya bwo ku rwego ndengakamere, uburaya bwo ku rwego ndengakamere. Shaddyboo rero muri ubwo buraya bwo ku rwego ndengakamere nibwo akora. Ubwo buraya bwo ku rwego ndengakamere bwo Shaddyboo akora, harimo gusambana n'abagabo benshi, ibyo ni ibisanzwe. Noneho ikindi kidasanzwe, gusambana n'imbwa. Gusambana n'imbwa. Bano bakobwa rwose ubona bahaguruka i Kigali benshi bigira gukora akazi za Dubai, ngo bagiye gukora muri weekend bakagaruka, akenshi na kenshi bariya bose basambana n'imbwa. Ntabwo ntinya kubivuga kuko ni ibintu byanditswe no mu binyamakuru birahari, abakobwa basambana n'imbwa. Rero Shaddyboo nawe ni umwe, bavuga yuko ari umwe muri abo ngabo usambana n'imbwa. Iyo yageze muri ibyo bihugu by'Abarabu, iyo za Dubai, ngasambana n'imbwa. Urumva ni ibintu bigayitse cyane, ni ibintu biteye isoni, ibintu by'umwanda, ibintu. Ubwo rero uwo mwanda awuvamo akagenda akawivurugutamo, sambana n'izo mbwa, agira ibiki, yarangiza akagaruka hano i Kigali none nanone kongera ibyo yakuye muri za mbwa kubisangiza abantu. Ni agahomamunwa. Ibaze gusambana n'umuntu waraye usambanye n'imbwa. Twarajwe, twajwemo. Amafaranga nta kintu atazatuzanira, nta kintu na kimwe atazatuzanira, n'akataraza kazaza. Aho kubona umugabo wemera akaryamana n'undi mugabo, ayo ni amafaranga. Mana nyagasani, ashwe da! Ubwo rero umukobwa wanyu ngo ni Shaddyboo, cyangwa maraya yanyu, habara ryanyu Shaddyboo, barimanutse bararituka, bararituka, baryibutsa yuko ritagomba no gusubira Dubai bitewe n'uburyo ryahomberanye, ibiciro byaryo byarangiye. Mbega Dubai, bariya Barabu baragukoresha, iyo bamaze kubona umaze gukata mu mbwa zabo cyangwa se mu bantu benshi benshi baho, kuko akenshi na kenshi abasambana n'imbwa baba babazi. Iyo umaze kuzengurukwa n'imbwa zabo bahita bakureka. Ubu rero Shaddyboo nicyo abantu bamwibutsaga, ati se ko udaheruka kujya Dubai, ibiki n'ibiki? Shaddyboo nawe ahita agenda. Kuva ubwo yahise ajya muri koma, araceceka. Bimaze iminsi 3, yahise ajya muri koma, araceceka neza, araruca ararumira. Ruriya rwo gusambana n'imbwa bamukubise ingingo ya danger, ahita agenda. So rero Shaddyboo wacu, indaya yacu, ihabara yacu, indaya butwi, slay queen, ibintu byose bibi byose nabikwita, kubera ko reka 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 ishwi. Ubwo rero indaya yacu butwi ntabwo igiheruka kujya Dubai ngo ni Shaddyboo, yararangiye, yatakaje ibiciro. Ejo bundi nabonye yaragiye gukoresha n'agasura kayo. Ubu ngubu ngo irashaka gukubita ab'i Kigali, kuko abiriya bo hariya iyo umaze kuzengurukwa n'imbwa zabo n'abagabo babo bose uhita uta agaciro. Ubu nawe yamanuye urwego, level yari ariho yarayihinduye, ubu asigaye ari kuri level yo hasi, aho ashobora kujya gusambana n'umuntu ubonetse wese. Ariko wibuke yuko kijya gihe yagendaga ubyaha akaryamana n'izo mbwa za zinuza z'abo Barabu cyangwa Abazungu, akabonamo ibiceri, ukabona arimo araryoshya byaza, ukabona ameze neza cyane. Ariko ubu no kugira ngo abone n'umugabo w'i Kigali umurongora ni ikibazo. Ariko binateye n'inkeke gusambana n'imbwa, ugasambana na buri kibi cyose kibaho, warangiza ukaza ukabisavinga mu bantu b'iwacu. Ishwi, twari uwo mwanda wawe.